ko mbona baziba ntabwo iriya account yawe dukunda cyane twigira amadanse ejo tuzabyuka tugasanga bayigutwaye kubera ko ibi bintu ni ukuvuga ngo ibintu nkuko nari mbivuze byafunguye amarembo ariko nanone haba hari uburyo umuntu agomba kwirinda hari uburyo bwo kubikoresha ibintu bya social media nabyo byadufashije njyewe mbona nanone atari ubuhanga bwacu wenda ngo cyane kuko suko ko twe tubyina kurusha n'abandi babyinnyi cyangwa kurusha n'abyo hanze ahubwo navuga ko social media yaradufashije ko na kera uri kubyumva njyewe nakanzeho shyiramo na password ndemeza ibintu byabaye rero niki narabyutse mu gitondo ndebye ngiye kujya kumwe ubyuka ukagira gutya phone ngiye kora akabutiko irambabaza ubwo nari naraba professional dancer yagiye gutya tu no yagiye ari uwo nguri kumbwira nifite abaforazi 2,000 ambwire ngame 2,000 by'amadolari navuga ngiye kumukire man twige spreading na Iva yarabiririmbye Iva Buravani twige spreading love and support nyine tuwe supportive kuko Rafiki ushaka gusoma indirimbo nziza nkubuse ko ngende ukuvuga mwira umwana aragufanaga kandi ntabwo umuntu aranseka ngo ndi umufana nk'ubu tugira akantu nahura nawe ngufana Rafiki nibimbwe aranca amazi cyahita nsuzugura Yo. It's a Waka podcast. You don't say. Gongoza fo, gongoza fa, gongoza fei. Gongoza fo, gongoza mugama nyamugaba. Umwongoza fo, kujya kata mahabara mu mabara nta mibare. Utwana gacakira, gwitukira zira. Ukabona mujama nyamujama mu bajaba we. Ahebukiye ubujaba. Hakoze ibintu bya kibododora bayibono. Babera toka. Ikaze iyi ni Waka podcast nkuko bisanzwe nkuko mubizi na hano tuzajya tubana buri cyumweru turi kumwe n'ibyamamare turi kumwe n'abantu mukunda kuri uyu munsi rero murabizi nyambabona mu makaritiye mubyino tudanse hano muba mwatuvanye narahamenye uyu munsi rero ni vibe za weekend turi no muri weekend ibintu n'uburyohe ndi kumwe na master bese aba masters ba dance mu Rwanda uyu munsi nuvuga ngo muri Waka podcast tuganira kuri challenges ziri muri industry yacu tugashakira hamwe uburyo iyi industry idutunze twese dukunda yakomeza gutera imbere muri industry rero habamo abantu benshi industry kugira ngo itere imbere ibigizwe n'ibintu byinshi ibigizwe n'itangazamakuru ibigizwe n'abahanzi beza ibigizwe n'imbyino nziza ibigizwe n'imyambaro myiza imideri myiza icyo bita fashion nukuvuga ngo industry kugira ngo izamuke bigizwe n'abafana beza of course nkamwe dukunda cyane rero uyu munsi turi mu bantu bakomeye muri industry kuko njya mbona indirimbo muri iki gihe kera indirimbo yarasohokaga buri wese akayibyina ukwe uyu munsi indirimbo isigaye isohoka tukayibyina kimwe twese ni ibintu tutari tumenyereye rero ngewe uyu munsi ikintu nabemereye ni ukubageza ku isoko y'ibintu aho bituruka so welcome my brother Jojo yeah man uri umuntu ukaze cyane bro thanks brother congratulations kandi ibintu ahantu bigeze abantu uri umuntu kabisa nge nemera ko umuhate wawe ufite ahantu maze kugera kandi uri no kugeza music ahantu kure cyane big time kabisa blessing mushiki wanje bamwita Shakira we must umfa turagushyira no kuri aya mezo shaking umva no kudukorera ala Shakira bese buri Asengo hips don't lie for real ziriho se uri ariko turiho ndaza kubereka muraza kubibona Shakira araza kubaha ala Shakira bombo clat my brother ibintu byo kwitonda tube tubivanyemo kabisa dushyiremo ibintu by'ibi vibe urumva akadanse kagurya kamaze gufata abantu sigaye mbona abantu crazy you have to blow your mind kukweriga turi mu bushyuhe man rero muragomba no sama iri kugenda itangira rero muragomba no kurelaxa kugira ugabanye stress ugabanye nibazo ukuntu you have to dance ibi bintu byaje bite ngewe kuko ngewe ndi hano muri
muri industry kuva kera, reka ne kuvuga wenda ngo from the beginning, ariko kuva kera nyimazemo igihe. Ibi byaje bite? Kuko nkuko nabivuze muri introduction, umuhanzi yashobora gukora indirimbo ikaba nziza, ariko buri wese akayibyina mu buryo bwiwe, cyangwa se umuhanzi yarabagize nk'ubwenge cyangwa se bwo kuba yashyiramo nk'akadansi ugasanga abantu bose bagahuriyeho. Ariko uyu munsi indirimbo irasohoka abantu bagategereza Jojo arakora iki, niye dutegereje Jojo. Byaje bite bino bintu? Navuga ko wa mugani icya mbere ni ukubikunda. Navuga ko nka kera nk'ubu tunayereye nko ku ndirimbo yawe, ko njye buriya n'ibintu byagundishije no kubyina kera nyiri umwana, kera urumva nyiri mu rugo nyine. Ukuntu twarebaga nka televiziyo Rwanda, urabona kera ibintu bya social media byari bitaraza, nkazandega nkazatukabyine icyo gihe nkabonamo nyine ba Orvis n'ababyinnyi ba kera bari kubyina ama freestyle. Urabona kera habaga ari choreography ariko hataraza ikintu bita challenge. Rero navuga ko ibintu bya challenge kuri generation yacu nitwe twabizanye nyine. Challenge rero ikintu bisobanura nko mu Kinyarwanda, navuga guchallenginga nko kuvuga nko sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda, nko kugerageza nyine kugira ngo nkora akantu nawe nkore trick nyine, nkakora akantu nawe ukagasubiramo. Rero urabona kera ababyinnyi ba kera cyangwa groupe babyinaga choreography cyane, natwe turazibyina, ariko twavuze ni ubuhe buryo twazana kujya none nk'uko abantu bafata indirimbo mu mutwe. Ni igihe kintu twakora none abantu bazajya bahurira bakabyina kimwe, kuko iyo uri muri club cyangwa muri party ukabona bari kubyina akadansi kamwe, mana bari byiza tu, nawe ubona ko indirimbo yawe ifite aho yageze. Nibwo twazanye ibintu bya challenge, turakoze tuzafata indirimbo duze n'abagenzi banjye tuyikorera akantu ko kubyina koroshye, tutagiye gushyira choreography akomeye akantu umuntu yashobora. Nuko byaje, niyo mpamvu indirimbo yisohotse akenshi ntabwo umuntu yapfa kubyina ibintu abonye, avuga ntegereje ba JOJO cyangwa Shakira utuntu bari bubyine nanjye mbisubiremo nyine. Rero urumva natwe iyo dushyizeho umusanzu ahita yira rimwe kabisa. None se intambwe ya mbere ni mwebwe mwayikoze cyangwa n'abahanzi bayikoze? Navuga ko ni ugushyira hamwe nyine. Urabona nka kera ukuntu wasangaga abanzi benshi abahanzi ba kera bakoraga indirimbo zibyinitse babaga ari bake, benshi bakoraga indirimbo z'urukundo zigenda gahoro z'ubutumwa, ariko ubu afro imaze kuba worldwide international. Ntabwo ko abanzi bashyizemo gukora ibintu bibyinitse cyane natwe bikatworohera, usibye ko suvuga ko indirimbo niba ari amatangazo twe turabyina, iyi niba ari ubukwe turayibyina, ariko abanzi baratworoheje no gukorana cyane. Nka kera ukuntu wabonaga ababyinnyi baza nyuma mu matangazo batagaragara muri shadow, ariko umuhanzi araguhamagara maidia bimeze bite nyumva indirimbo. Navuga ko twashyize hamwe kandi natwe twerekana ko dushoboye. Urabizi ko ababyinnyi bafataga like last option, ariko nk'ubu urabona ko umuhanzi abatekereza producer, who's the producer, who's the writer, who's the dancer, gutyo nyine. Navuga ko ni ugufatanya nyine. Shakira, duherukana vuba nk'uko wabimbwiye, duherukana mu birunga ejo bundi. Mba numva ari ejo bundi kubera ko ibigira zamani n'ejo bundi. Erega baciye igihe nk'abantu duhuriye nyine mu kazi kamwe. Nibyo tuba tugomba guhura nibyo. So wowe ubona dance ni hehe irimo irajyana music yacu? Ubona dance ni iki irimo kongera kuri music yacu, kuko mbona ari ikintu cyaburaga? Okay, to me, umu dancer cyangwa umu choreographer afite nyine uruhare runini mu iterambere ry'umuziki w'umuhanzi. Like nka mbere hari ukuntu ababyinnyi baducaga amazi bakavuga muze mujyane muri ibi ngibi mukora ibi nyine just ari kujya buzuze icyo amascript y'indirimbo, ariko babonye ko natwe dufite akamaro ko kuba dushyira izo challenge no gupromotinga natwe ubwacu abadancers turabikora. Nyine babona ko dufite agaciro. Rero ujyanyije na mbere n'ubu ngubu twatangiye guhabwa agaciro cyane. Ubona byaraturutse kuki agaciro? Bihera kuki? Ubona byaraturutse kuki? Bihera mu gukora cyane. Bihera mu gukora cyane, kuko yego twahereye kera dukora ducibwa amazi, ariko uko twagiye dukora n'ukuntu bagiye batubona feedback nyine. Nizo kubera ko abanyarwandakazi bagiye bakunda kwitinya, urumva, aho twe twamenyereye ko
mu gihe cyashize iyo wabonaga umukobwa ari kubyina uvuga ati yavuye Nairobi yavuye Bugande ukumva ko automatically atari umunyarwanda kandi koko wamwegera ugasanga si umunyarwanda kazi. Actually twatangiye kwitinya kera bitewe n'abakuru kuri twebwe ukuntu badufataga bumva yuko niba umukobwa abyina agiye mu ngeso mbi ni kirara ni indaya ariko nyine byose siko biri kuko shabira dutonze. Oya uyu munsi nsigaye mbona nyine za dance yo maze kuzicreatinga n'abadamu bubatse bari mu ngo zabo bariherera bakagetinga crazy uko. So dance ntabwo habaho ubundi natwe dutangira kuririmba baravuga ati niba abantu b'inyamirambo ngo bamakabutura ngo ageze hano kugeza aho music yagiye izamuka bagenda ba appreciatinga bagenda banadusupportinga. Ni nako kuntu mbona dance noneho hakurikiraho n'ikintu kijyanye na technology ahantu igeze ikoranabuhanga ahantu rigeze uyu munsi rirafungurira amarembo abantu bose bafite creativity vraiment muri iki gihe mbona ari ikintu gikomeye. Ibintu byo gukoresha social media Jojo wabyize ryari mbona baziba ntabwo iriya account yawe dukunda cyane twigira amadanse ejo tuzabyuka tugasanga bayigutwaye kubera ko ibi bintu ni ukuvuga ngo ni ibintu nkuko nari mbivuze byafunguye amarembo ariko nanone haba hari uburyo umuntu agomba kwirinda ari uburyo bwo kubikoresha ari n'uburyo bwo kurinda ko n'ibyo umaze kugira batabigutwara. Navuga ko ibintu bya social media nabyo byaradufashije njyewe mbona nanone atari ubuhanga bwacu wenda ngo cyane kuko suko ko twe tubyina kurusha n'abandi babyinnyi cyangwa kurusha n'abyo hanze ahubwo navuga ko social media yaradufashije ko na kera na buryo nawe buryo wese umuzi MC abambwira ati Jojo mwe mwaje mu gihe cyiza twekera twarabyinaga social media zidari nyine ubyirebera none yarabyibushye arafinyora ntibigaragare arafinyora ntibigaragare rwose buryohe. Rero baba ko twe ntago ari ngo natwe twaje mu gihe cyiza ahubwo nyine social media yaradufashije cyane kubageza ikintu kuri kuko twe uriya sinangombwa ngo tujye muri video clip hari n'igihe umuhanzi bakoze video agashyiramo n'abandi babyinnyi cyane n'abashyiremo ariko gusa akavuga ati challenge ababyinnyi bazenguratingira nyine bakore nyine izo moves. Niyo mpamvu natwe kenshi dushyira moves zoroshye umwana muto yabyina umukecuru umusaza wo mu cyaro iriya nyine dushyiramo ubwenge bwinshi cyane. Rero navuga ko social media zaradufashije natwe turavuga none reka tuzicreating cyane. Niyo mpamvu gihe ikintu cya social media buriya nagihereye kera najyaye imbaraga even no kuri Facebook kera igezweho ari ndo umustar kuri Facebook ageze ngo by'amafoto n'ibiki bijya kuri Instagram njyaho ubu biri kuri TikTok nyine ngiye ngunda kujyana n'igihe ngunda kwi-updatinga buri gihe nangunda kugumana hamwe nyine ngenda n'ibintu bigezweho kuko ibintu bigezweho ni byano baba bakunda nabyo bigeza message yaba ari indirimbo yaba ari imbyino yawe ahantu kuri. Niyo mpamvu rero dushaka for real ngewe hari videos njya mbona mu postinga ngiye nkavuga ati iyi video nayibonaga nishyuye amafaranga menshi cyane kuba umuntu yankorera aka video kameze gutya ahita mbona uburyo wabikozemo buri simple ngahita mbona ko ari n'uburyo wabyikoreye wowe ubwawe. So ngiye numva ni gute ngewe sinzi kubera ko no kugira ngo wi-updating ku kintu gishya bisaba kuba uri sharp uri kubyumva bisaba kuba uri sharp icyo kintu kikaza uri kureba ko twebwe nta kubeshye ngewe uri kukubaza ibingibi byinshi byagiye biza nanjye mbireba kuko ngewe nabayeho mu isi itagira WhatsApp na Facebook urumva even na telefone urumva ari uguhana umuntu na gahunda ati tuzahurira aha naha urumva cyangwa namwandikaga ku karetre karetre petit mot twarazanditse rwose usibye na petit mot ukandika iretre ukayiha umuntu akazayijyana mu kindi kigo cy'ishuri hari umwana mwiganye wenda warahavuye wagiye ahandi hantu urumva. So hari ibyagiye biza bikaducika nk'ubusimba kuri Snap kuko igihe cyose ngerageje kuyijyaho nsanga content yayo ntabwo ndi kuyibona uri kubyumva. So bisaba kuba uri sharp no kumenya uburyo wirinda mu bigenza mute mwebwe kugira ngo mumenye kuko na ziriya updating nazo how do you do? Okay ubu ngubu ntago nyine nk'uko mugenzi wanjye Jojo abivuze ntago tujya mu video clip gusa n'akazi no kuri social media akaba kariho like tugomba kumenya niba Rafiki yasohoye indirimbo turi updated sibyo creating moves on time nyine
okay iba updated natwe twi updating tugendana nayo mbese true uzumve niyo mpamvu abantu benshi bavuga ngo ku dancer cyangwa ku content creator kubaho nafona aba yarasigaye nibyo wowe uri editingira zira video most of the dancers aba good editor turashootinga uzi ama angle can editing ako nyine so many videos of mine does editingira so ukora iki kugira ngo bataguhakinga bakwibe account yawe my account is secured cyane yatinze kwiba account oya njyewe bigeze kuyinyiba reka nze nanabaha experience mbasangiza experience bitazanababaho cyangwa se n'umuntu ukurikiye kino kiganiro bitazamubaho njyewe narabyutse mu gitondo mpita kuri account yanjye banyoreje message ivuga ngo wikanda hano urahita ubona verification tick uri kubyumva mpita nkandaho bahita bambwira bati sasa shyiramo password ngahita mbibona ko n'izina ryanjye kabisa riri kuza n'aka tick kariho kubyumva bati kubitamo password urahita ubona tick mpita nshyiramo password nese wari kuyapplyinga no ni link abantu uri kubyumva urabona kwa kundi ubona ntuza notification ugafungura ugahita usanga ati wowe following a process urabona tick uri kubyumva noneho muri kwa gufollowing a process wakandaho bwa mbere bagahita bakwereka nto kuzuza password yawe kugira ngo tick yawe ibe activated kandi nawe ukabibona neza izina ryawe tick hariya n'agafoto ukabona ko ari ibintu biri OG kabisa uri kubyumva njyewe nakanzeho shyiramo na password ndemeza ibintu byabaye rero niki narabyutse mu gitondo ndebye ngiye kujya kumwe ubyuka ukagira gutya phone ngiye kuri tick ko kariho mbona ahubwo na account sinyibona na Instagram ntifunguka uri kubyumva byambereye ikibazo kuva iyo byari nka 12:00 za mu gitondo nababwiza ukuri nagejeje 12:00 za nimugoroba ndi kuri telefone urumva ndi ugenda ukajya muri help ukakubwira ati reportinga ukajya muri report ukariportinga babwira ati fata ifoto uri kwandika ibi nibi nkayifata nkayitanga nakoze ibintu nkora ibintu bigera nimugoroba ariko account yanjye nyisubiranye iragaruka noneho mpita nyisetinga ko igihe cyose umuntu yashaka guhindura password bizajya biba activated kubinyuze muri telefone yanjye uri kubyumva notification apana muri telefone muri Instagram cyangwa igiza kuri SMS nka kuri telefone nka SMS ni gutyo ngiye byambayeho so unanjye mbona nk'umuntu ugasanga nk'umuntu wagufollowingaga mwajyaga wenda munandikiranwa ejo ukajya kubona ukuntu akubwira ati bana titsindira miliyoni mu kanya gatoyo tugutiye ko account bayitwaye cyangwa se ngo niba wifitiye abafarazi igihumbi cyawe ngo uyitange baguhe $1,000 cy'amadolari voilà uri kubyumva cyangwa dutanga abafarazi likes urumva rero uburyo bwo kuzibamo ni nyinshi no buryo bwo kuzirindamo ni bwinshi nanjye barazinjyanye wowe nyine duha ubuhamya bwawe kubuhamya bwawe ufasha abandi uri kubyumva ngiye ibyanjye ndabivuze tick utaha ntabwo izahabura umuntu wakurikiranye iki kiganiro we byagenze bite okay nanjye account yanjye ya mbere ni joininga Instagram na joininze 2K18 niga muri boarding nabwo ukuntu twajyaga muri computer library nkabona abana benshi bari kubijya bavuga ko nanjye mu binkorere nyijyaho tangiye kujya postinga amafoto n'utuvideo turaho nyine tudashamaje iya mbere iragenda irambabaza ubwo nari naraba professional dancer yagiye gutya tu no yagiye ari uwo nguri kumbwira nifite abafarazi 2,000 ambwire ngame 2,000 by'amadolari navuga ngiye kumukire ndayitanga wa muntu naramubuze account iragenda nyine birarangira iya kabiri nayo yo sinzi ukuntu yagiye nagiye ko nambona post zanjye zose zabaye imodoka bari kwamaza amamodoka voilà niyo navugaga nabyo birancanga niya gatatu igenda uko mpita mvuga ngo sinzongera no gukoresha Instagram ubwa mbere baguhaye amadolari byahehe nyine bagupropose amadolari urabyemeza iragenda ubwa kabiri nyine barayihakinze nagiye ko nambonera baye nagiye ko nambona barayijyanye nari nyine naramenya nagiye ko nambona barayijyanye mbona kuri post zanjye hariho amamodoka mu gihe ngiye kugira kubihindura nsanga
ama information yanjye yose barayahinduye nayo nyiburuko iya gatatu nayo igenda nkuko mitavuga sinzongera kujoininga Instagram ariko nyirangiza kwiga biri kumubuhamya eshandi ko mu mbere serie birababaje nyirangiza kwiga narangije kwiga ndi kuvuga ngo ikintu kindi mu mutwe ngiye no gukurikiza no kubyina nanone nkibaze se narangije kwiga mpita mva kuri Facebook ndavuga se nzaya mbipostinga kuri WhatsApp birangirira aho ngaho none ikintu cyatwikaga burya si za Facebook ahubwo waga uzi ugiye kuri WhatsApp yaratwikaga ukavuga ngo ndabafite ariko ukabona wipostinze amasaha 28 ivuyeho ndavuga kanongere nyigeho bikanagarukira kuri contact zawe ubwo urumva namenyeye kugira 2,000 bya followers njye ko nambona ngize 4 nikore utu video natangiye creating ama content like mbyinira mu bantu mu masoko account yanjye irazamuka igira 33.3 followers ikigera aho ngameta mvuga iyi ngina nayibuze na sara nkareka no kubyina ajya gutoragura amashashi nahise nyine nanjye nkora tu verification factor naye narese clearinze nkuko nyine kuyinjirira nanjye mbona message muri phone yanjye sibyo ko bitaba njyewe iri secured kuri email na nimero yanjye ya telefone ariko ngiye hose ni kimwe email uko wayinjirira Instagram na Facebook yanjye ndayijoininga na TikTok byose ni kimwe ndabibona ntago wapfa nyine kunyinjirira ubu ngubu byagorana pe keretse none se baguhaye 5 baguhaye 2 ubu baguhaye oya wijya kure nayo nago nabyemera donc nukuvuga ngo abantu bagomba kumenya ku kijyanye n'aba scammers types of scammers zabaye nyinshi cyane boro bigezweho ngo bya Bitcoin kabona umuntu ngo wamwereje nka miliyoni 10 kuri mobile money nyine ikintu ngiye nabwira nk'abantu ari kudukurikira muri ikiganiro bakirinda ibintu by'ibilink urumva umuntu akohereza link ashaka kubona bluetick gutyo cyangwa uburyo watsindira amafaranga kandi abantu bose bafite inyota yo gukira vuba cyangwa kubona nyine ibintu byihuse rero ntabwo ko abantu bagomba kuba attention ibintu byose ubonye singomba kwikanda yaba ari kuri WhatsApp ma group kuri WhatsApp cyangwa kuri Instagram ni kuba attention imbere ko burangiye nta kintu yapfa nkanjye Instagram yanjye narimwe barayitwara kandi imaze igihe kinini kandi abandi babyinyi benshi barazibatwara kubera yakanze ibintu cyari koresha ibiboro by'amauto rero navuga ko ni ukuba attention mbere ko ukanda mu kintu banza usome kuko abantu benshi ushobora gukanda mu kintu uri muri mood yindi cyangwa like uri stressed cyangwa uri busy cyangwa no mu bitotsi nuko tuneglige ukavuga ngo nago nsome iki kintu kingana uko nuko uri mu bitotsi ugapfa kwemeza rero bajya bakubanza ko nanjye ibyo birinki barabinyohereza cyane ariko ntabwo njya mbyitaho tu na account nyine bakayiprotectinga account iri secure irimo email yawe phone number byose ntabwo ngiye ibyo wakinga njya mbyemera nyine abantu benshi ngo ndakubona ngo wabakinze ariko ikintu kibitera ntabwo abantu bita ku bintu nafungura account biraho iki basanga bagiye password bagiye ikirero bagiye baba sure cyane nyine tu account kuko umva account upostinga ibintu byawe ni urumva ngiye nko gutwara account yanjye nkaho ubunwaye ubuzima nyine nanafungura indi ariko byansaba imbaraga nyinshi imana urumva bori gwa akazi bori ushyiraho ibintu by'abantu bose bakayibona ni ikintu ugomba nyine ngiye ubundi nka account zanjye bifata nk'umutungo wanjye ushobora no kujya kuri konti yanjye ugasanga nta n'ibiceri biriho ariko nka account ya Instagram cyangwa TikTok borima umugati ibinunze nyine mba nyubaha cyane niyo mpamvu kandi banakuvunye bro ugiye nko kureba nk'aka kanya bavuze ati fata imyaka 3 ishize urebe data wakoresheje cyangwa ama video wakoze na contact z'abantu buriya sura na account utangiye gushyashya hari abantu ba mbere ubura hari contact z'abantu benshi ubura tu hari abantu utakaza kakubura kongera kubabona rero abantu baba serious cyane naho ubundi abaskama turabazi twarabamenye tuzana kugenda ahubwo twebwe nyine nuko bamenya nuko babamo tuba ari ngoro bavuga mbabamo mbazi kubera biteye ubwoba ngewe ibyo bintu uri kuvuga by'abantu benshi bavuze iby'amamodoka nanjye mpora mbona nkajya kureba nk'umuntu nanjye na followingaga ngasanga ari kwamamaza amamodoka ari kwerekana amamodoka yatsindiye aya mamodoka yatsindiye ko barasiga show agurisha imyenda ndavuga ati umuntu wanjye baramwinjiriye byararangiye so ni mwebwe muba muzi vibe ziyoboye umujyi niko navuga vibe ziyoboye umujyi nta kuntu mwaba mutazizi turi kwinjira muri sama nabaye bahanzi
basama iri kuza mwebwe mubirebera hafi murabona arabaye bahanzi nka 5 basama ije. Navuga ko buriya ngiye ntabwo nkunda kwesipekitinga ku muhanzi cyane mvuge this is the main. mbona biterwa kuko buri umuziki ukuntu umeze ukuntu wenda ku ruhande rumwe ushobora kuba bimeze nk'urusimbi nyine nka kwa kundi betinga ikipe uvuga iratsinda igatsindwa cyangwa igatsinda ukabura ariye. rero navuga ko umuziki ni ikintu gihora gihinduka. ushobora kuba ati musaza coga nta muziki akiduha ariko ni time wadutamo umutungurano dutamo ikintu cya danje. rero navuga biterwa n'igihe nyine ariko urabona nka gutya tugiye muri sama akenshi hakora ibintu bya vibe twumva of course n'indirimbo ituje urukundo. Oya impamvu nari nkikubajije nuko indirimbo akenshi tuzavibinga muri iyi sama ubu ziri hanze nyinshi zatangiye gusohoka. ubu zatangiye gusohoka hari abahanzi waba uri kureba ukavuga uti aba bahanzi nibo bahanzi bazadukorera sama. njye navuga ko urabona dufite abahanzi benshi cyane kandi indirimbo zimaze gusohoka ntabwo nka 1/5 kuko izindi ziracyari muri studio bari kuzimastaringa bari kuzishutinga ariko ufite amakuru iyi industry neza mw'indani twe ndimbo tuba tuzifite indimbo zitarasohoka kenshi tuba tunazizi kubera ubwo rero urumva ni mwebwe nyine mwanatubwira muti murahishiwe kana oya mutungurano niwo mwiza ese ko mwebwe mutari mwebwe nko kubabonja nk'ubu urabona nk'indirimbo iri hanze ya Faux d'Etoile ya Element na Bruce Melody na Oscar muhanzi mushyashya 155 yaba ari kwikora ko urumva nabwo irabyinitse cyane nabwo nyine nakaribo k'urukundo kandi muri sama of course ukeneye mu partner kuba hafi ari nk'abantu abakeneye muri sama tuba dukeneye ibyo gushekinga amaburi n'ibiki kara ka Faux d'Etoile nako kwicara ku mazi neza uri kumedita ku mazi umwe n'umukunzi rero nako nakasamata umuntu kumwe nk'umuntu muri new relationship iri kuyimukorera avuga ko Bruce Melody ameze neza muri no sama. undi muhanzi navuga ko Chris nawe afite ball za danje. umuntu ni Christophe nagiye gusohora indirimbo nshyashya nayo ni fresh cyane nayo ni ball ya sama bamaze kuba bangaye 3 mvuze 3 navuge bagomba jewe Aline Sano ntabwo tworohiye kare tubizi mwanindiraga Aline Sano agatworoheye Aline Sano mutwini wanjye nagatworoheye cyane ose harabura undi ose niko twamuhuriza reka meni banga Aline Sano turi mu birunga niba yari yambereye umuranga niba yari ari kurangira Ishkevin niba yari ari kurangira Joris ariko buri kanya aratwireka ati dore karakana ati dore karakana ariko nanjye uyu munsi ntabibonye kandi noneho n'abantu baraza kubibona anyway. So Aline Sano uramwiteguye? Ndamwiteguye cyane kuko we mba mwiteze nyine nagajya nungura mba mwiteze mba nzi ko nakorera imbere abaregeye ahubwo ariko nindira amaze igihe muri tour azenguruka ibihugu bitandukanye ngira ngo barayikurikiye. Harimo ibintu bishya ariko tuzanira bivuye hanze cyane. Dushonje duhishiwe. Ushonje muhishiwe. Uwa kabiri. Kabiri ko tumuhurije hose. Bamaze kuvuga Bruce Melody, bamaze kuvuga Chris Easy, yamaze no kuvuga Christophe. Wongereho Aline Sano ariko numva niba ntakimenye ariko ntakimenyane kirimo. Ntakimenye kirimo. Ni byanyabyo. Nyine oya ne byanyabyo. Kandi urumva mba ndi na choreographer w'indirimbo zemba mbizi. Natwe turakwizeye. Ahubwo ikibazo hari ikibazo umuntu ajya abaza undi nawe afite igisubizo ariko waba ukikimubaza najya isubizo katabigenda ndumva n'abahanzi mbibagiye. Yes. Bakubanye ikifu uzi kuvuza umwe kandi niyo mpamvu rero ntabwo igisubizo cyawe ndi kucyemera neza. Ibaze oya yega yamvugiye abanjye ariko navuga ko wa gatanu munitwa Juno Ino Summer aratwica kuko nafite album dukubita album Ino Summer ya fresh kabisa n'umushonga indirimbo 3 ze nazo ni vibe Juno yazkumenya 5 Juno ni rutwitsi nk'ibisanzwe rwose urumva yagafashemo biba bo twavuga umuntu yumvisha ariko nabandi batungurana nyine buranuko oya ariko na Dani nanone nafite indirimbo yagiye gusora we ni navuba cyane
ariko iyi ngiye aherukaho yaratumaze yari comeback iriya ndirimbo ubundi njyewe ngiye gutora indirimbo y'umwaka irimo kabisa natora iriya ndirimbo muzo natora irimo kabisa ahubwo ikirenze nka Dani nanone ukuntu yamaze igihe atakora nitwe twakamuhaye nyine welcome back ariko yadutayemo nasara wabonye ukuntu yasimera iriya ndirimbo vira ni ukuvuga ngo ufete uriya Dani njyewe nsanzwe mwemera nk'umuraperi mwiza ariko nanone uzi kurapa ikinyarwanda uzi kucyandika neza noneho yahuye na Airways bakora vibe mbese njye narayumvise nkajya numva amasheri de poule kabisa nkavuga ko nayumvise bwa mbere ndi no kureba na video no iriya ndirimbo irarenze kabisa Dani ahubwo sama njyewe mbona ari we urimo hagati neza nawe afite ikintu kwa Prince Kize afite ball ibyinitse ya fresh kabisa narabishe numva ni sawa nawe aradutamo Mani Martin mujya mwumva indirimbo ze ariko ntabwo ari cyane ariko turazumva nabonye ni igitaramo afite nawe afite launching album njyewe rero Fiki Jojo Badman batwitse ariko ngende n'umufana bro lie uziko nye nk'umununguye ngo ninde muhanzi avuyeho nka Meddy ninde muhanzi wa mbere wemera mu Rwanda cyafana navuga ko ari wowe kuko nk'ubu navuga ko man ngiye n'abanzi bose nk'ubu abanzi bose bo mu Rwanda nka 80% tumaze gukorana bakomeye yaba ari abakera cyane new generation ariko abanzi ba kera ngiye nibo nubaha cyane kuko nabafana nakuze ndi umufana kandi ndi n'umwana ari nyine buri ari ukuntu nabonye no mu Burundi biri kuza nk'umuntu akahita afata umwana mushyashya agashaka umutisha umuhanzi wa kera coga yarazimye umuhanzi n'ugezwe ari kujya amamiliyoni kandi aya mamiliyoni ari kugira ari mukuru we wamuciriye inzira nawe ko natwe event ababyinnyi bazaza nyuma bazaza nimeze neza nkuko natwe baburyoye ba Jack B nkuko baburyoye na ba Jack B baba baraduhariye inzira nk'ubu nta muri cyone umubyinnyi dore n'ibirara byaracitse urumva baraduhariye inzira man rero navuga ko namwe Shabronge respect mu mwana ukoze akazi gakomeye kuko ngiye nk'ubu ndi umwana tukabyina Miss Jojo najyaga nyibona kuri televiziyo ndi umwana nyikira football ndakana wabona tugiye kuvuga indirimbo imwe arimo bati nangiye kuvuga favorite man speaking of the Rafiki song hari indirimbo nkunda cyane ari kumwe na Miss Jojo tukabyina which one mama we tukabyina iriya ndirimbo mwebwe nta kuntu mutayikunda kubera ko Miss Jojo yari umudansa nawe urumva kandi noneho muri iriya ndirimbo ikintu cya mbere yashyize imbere cyane ni dance kuko ngewe twarashutinze turashutinga bigera aho ngaho ngewe ndambwira ati ngewe rwose yamudani ko nawe kiragiye ariko Rafiki ari ukuntu babagiye ngo urashaje cyane kandi nawe kiragiye nawe wari umwana wanigaga segonderi nawe wari umupeti ahubwo niko twari abana cyane noneho muri ku mabafure ngiye baziko na video mba nyibuka igitweye ahantu hamwe mwakoraga video ahantu hamwe igikobwa uruva kiragiye ubundi ngenda byibuka kiragiye ngiye nyimenya ubwenge ubundi uruva man kira za 2006 uruva nyimenya ubwenge mu rugo twe dufite televiziyo kandi abantu babaga bafite televiziyo babaga ari bake babaga muri abakiri muri quartier twe dufite televiziyo ya Philippe kuri televiziyo Rwanda byikwacaga nk'indirimbo nk'eshanu zimwe tukabyine yawe na Jojo ya bore ya Casanova irimo nabaganze irimo ababyinnyi na Freedom ya Ben Kayiranga ngenda zibuka indirimbo zahoraga zinyura mbere y'amakuru nyuma y'amakuru ariko impamvu iza twazikundaga zabaga zibyinitse urumva Jojo yari umubyinnyi zari zifite vibe man nkazanyire kuko ngenda byuka arigena ajyaga muri Expo aje kuri ngenda byuka yigeze kuza muri Expo kuririmba bato niko utabyibuka mana cyemo nk'imyaka myinshi turaza turagusuza turi abana icyo gihe ndavuga ntabwo uyu munsi ndi bwoga ino kireka zuje icyamamare kuko mari kiragiye na social media zabaga kujya muri clip ye baba we nk'ubu ngubu sura natwe tumaze kujya mu video menshi ariko tubona ni bisanzwe ariko kujya muri clip kiragiye byabaga kuko indirimbo zose twazirwa kuri TV na radio na social media ubu ngubu umuntu ashobora kumenyekana mu buryo bworoshye kubera ko just platform zabaye nyinshi uri mwiza uteye neza wakozaga koryo ariko kiragiye abastari babaga ari bamwe ariko kiragiye kugira ngo ube umustar wabaga ufite ikintu giye afishe ariboro byabaga kuri stade bari tukabyine ni bari bye bye vacances nawona arimo Rafiki
mani nyine sinzi impamvu abantu benshi kera bagukunda ni kubera wakoraga boro abantu zibyimbitse baracyankunda kandi urumva wakoraga style yawe yihariye yeah ba Tom Close nyine bajeho nyuma na King James ariko bakoraga boro zihariye ariko nge album yawe yose zatukabyine gikomando zose nabaga nzizi boro zawe zose na boro ni ibintu by'abagabo mukuru wanjye ufite grand frère yajyaga nzana kuri stade afasha akaboko ndakana tukaza kuri stade abatarashyamo n'amapave akirimo amabuye habaye boro byabaye vacancy ba Sergeant Robert noneho icyo gihe yabaga show bakamanika amaposteri sonatube kuko social media ntabwo zari ngo posting afishe subizko muri Kigali icyo cyagizwe ba Sergeant Robert mwebwe ba Makoni Koshwa za family so none urumva njye nabaga mu Gatenga Kicukiro ba Debeni family squad ba diplomate nayo yaragezweho yambara ingofero tukajya nka Kicukiro muri centre mu isoko ari japa diplomate ajya yambara iro ngo mascorete ukayishaka ukayibona mani nyine kera byabaga ari byiza bro byabaga no kubona umwenda umuntu yambaye byaga bigoye ko byabaga ari twabona mashomapa twabona green p ba babli Kicukiro tukabiruka nka turi abana tubona ari abastari batabaho waremewe umuziki bro bro nyine urumva ibyo bintu byose ndakundaga umuziki cyane urumva icyo gihe narabikunda kandi icyo gihe nakinaga football ariko ngakunda abahanzi kandi n'umupira nakinaga kuri stade ndi umuhanga umupira urawuhamya cyane nakinaga mu kademi k'abana k'Amavubi ndi umuhanga ariko man niyo mpamvu icyo uzamura agendana Amavubi ariko mu mutima wanjye muri passion yanjye umuziki ukawurungarukamo no mu rugo mama wanjye muri high school yarabyinaga mu rugo rukundo yashyiragamo indirimbo za gospel kera za Roza Muhando tukazibyina inzayirwa wijya kureba nanazitozaga like nka Shakira twabyinaga turaba mu rusengero kugira turabe kubyina ibintu bya moderne Shakira ahubwo njyewe narinzi ngo mumenye ejo bundi abantu benshi kubera ubu dufite nka kuri twa 7 stars dance team duhuriyemo turakora mu kazi ka buri munsi every day ari igihe abantu bajya turabashite tumenyanye ariko na Shakira twarabyinanye kugira nangire kubyina bya moderne nahere mu rusengero nkuko n'abanzi benshi baba barere muri kwa nyine umva nayo twabyinaga mu rusengero na Shakira tubyinana muri quartier twanaturanye umva twese turabana ba Kicukiro kandi nawe uri wa Kicukiro ukuntu ndacaga Kicukiro wari ufite agagikumi kakaki ukazaca centre wa mutipe w'umurastone baririmbanaga Clovis man traffic ngo aciye ari indirimbo ugonga umuntu ngiye sinya nibagirwa banze n'abantu ubutoya bibari ibyo bintu oya ngenda nafata sinyapfa kwibagirwa ari clip yawe ari clip wagongaga umuntu ni igikosi ni igikosi oya ntabwo ari igikosi none ngiye kubera nakinaga football icyambere cya kabiri nyumva ari icyambere uruva kubera nakinaga football twajyaga kura masa urumva gene nimwe babana bafata akaboko abakinnyi imana stora bari nyinshi bagashyiramo igikosi ukaza kuririmba mu gice cya mbere nicyo gihe gihe Professor Jay naye bagaje mu Rwanda mu karirimbana man nkabona ibintu biri amazing ariko nyine simbo naho menere kituzahurira icyo gihe ababyinnyi bari bagezweho za good guys bad boys no icyo gihe ari umwana witwa wanakubyinaga wera son pass naramukundaga mbona ari umubyinnyi mwiza cyane kabisa ari mu babyeyi nanjye ya meza respect mu Rwanda nyine none namuranga bunenga Michael Jackson navuze ati mana yanjye nzamenera ariko gake gake naje kwisanga JOJO BREEZY wari ufite inzozi zo kuvamo Messi cyangwa Cristiano shidutse nisanze mu byo kubyina kandi the sky is the limit bro man abako byose no gukora cyane rumva nka Rafiki nabonaga icyo gihe natana mwegera turicaranye kandi nanjye ndishimira achievement zawe numva ko nanjye ikiza gihari numva ko nanjye anytime soon mfite project mu bantu bayi supportinga kugira ngo izamuke mu bantu nakenera kugira ngo igire it's crazy shit ako bagafashe ako oyakaga ntabwo Rafiki kera ari umubyinnyi kera nabwo ari utuntu babyinaga turama cranka ama break dance buriya kuri break dance ndarenze ngiye banyitaga Cisco njye nabaga nishe ntabwo narebaga televiziyo cyane abantu benshi bakunda kuvuga ngo abantu bahuriye muri crew ari ababyinnyi kubera ko uri umukobwa mwiza urumva very sexy urumva ahantu ushobora kubona ubyinana na JOJO ejo kubyinana n'undi muntu muri crew n'iki bakagira judgment ibyo bintu uyu munsi mu managinga mute cyangwa se nta bigihari ntago byabura
among us dancers baba bihari ariko nyine you let them talk ntabwo nyine bibuza okay si kuri abajya bavuga ngo bisi imwe ntabwo ibuza bisi 10 gutambuka inkoko nta 10 atabuza 100 gukomeza rero ibyo byose ni ibintu nyine umuntu yumvisha amatwi ariko kubera uba ufite aho ushaka kujya uzi inzozi zawe n'intego yawe byose urabyirengagiza twumva byinshi hari ibyo wumva bikagukomeretsa shaye byankomeretsaga kera ubu ngubu aho ngeze ntabwo ndi umuntu wo gukomeretswa n'ikintu bamvugaho narakomeye narabaziye ya wow none se ni ukuvuga ngo dance zigukorera PR sibyo zikugeza ku bantu benshi zituma abantu biziguha connection nyinshi cyane noneho na social media dufite zituma abenshi bashobora kuaccessinga urumva bashobora kohereza inbox messages ibiki n'ibiki uri kubyumva bijyanye no kuri umubyinnyi mwiza kongeraho kuri umukobwa mwiza urumva ubu inbox yawe ntigiye guturika okay ngiye social media zanjye like kuvuga gishuti like kuvugana n'inshuti aho abari kuri WhatsApp okay WhatsApp na call bisanzwe cyangwa message isanzwe ariko Instagram na TikTok nge ni social media ni platform z'akazi rero kuri IG banyaccessinga ari deal nyine ya business kavuga Shakira mfite indirimbo wankore challenge ko nguko uzaza muri video yanjye ndi kuvuga n'umu director naho dupangira gusa utu DM twinshi mbona kandi tunezeza nyine more fans abafana benshi abone inspiringa ariko nyine nizo message ntabwo zabura nizo ariko nyine ndeba izimfitiye umumaro cyangwa no muri babandi ugerageza guselectingamo no ariko ngiye nkunda kuba inshuti n'abafana cyane kuko ni views ya rero nshiringa nabo ariko nyine related to fans bari abakunzi bacu ya uno se nabo wabanga rega nawe ntabwo uzidagiye kugwa cyaye igitekerezo rega nawe bari abana bose duhora tubona mubyinana nawe wabisobanura n'igihe rega barimo uzambyarira abana you never know arimo subundi simbizi buriya Imana nipanga ariko navuga ko nawinda kubiha umwanya cyane kurabizi ukuntu abantu bavuga ngo abastari n'abakobwa ngo ibiyobyabwenge ariko ibintu byose ni mu mutwe nk'ubu nanjye kera ari ukuntu najyaga mbona ari igihe umukobwa yandikiraga ikintu kinini ngo ndagukunda ndagufana narasa bikandenga nanjye ngafata screenshot cyangwa umva ndayagaye ariko kugenda amenyera ikibuga industry ni ibintu biri nomo cyane si benshi wowe ko appreciatinze urabyakira kumva ko ni abana si benshi ntibasaze kuko nge abana si benshi ntibasaze ngo nge mbifata nk'abakunzi banjye nyine no ariko haraba bashaka kujya deep nubwo nawe yambendikiranyije haraba bajya ntabwo kwepfa oya nakubwiye ko zose nzibona ariko nyengewe mugihe naragera aho ngaho abashaka kujya deep it depends nk'ubu ngende singo ariko mu minsi yashize nafite girlfriend kandi namukuye kuri Instagram uzavana n'undi nyine urumva ukuntu bigenda ari nk'umuntu uziko ngiye buriya n'umukobwa dukundana ngiye nanga umukobwa wankundira mu bintu by'ubustari ngo kubyina nabyo ni byiza ariko akenshi uwo muntu ango bitamufata nese uvuze wamukora umuntu utazagukundira ibyo nyine kanze mubwira ango mufatamo nk'uwo muntu ndetse kubyina kuntu yakumva abaye shocked kubera icyo kintu yankundiye cyangwa yarankundiye fame nibeshye nkajya down ashana yo guhinduka akenshi nkunda umuntu uriya nk'umuntu tudahuriye kuri social media byaba ari akarusho kukunze personality yanjye nangunze ngiye JOJO wanyawe so muri ba Shakira ntabwo ushobora girlfriend kurya ngo kwera tudukorana sha biragoye bibaye byaba ari byiza ko tuba tumenyeranye ariko ngiye urabona abakobwa tubyinana uriya n'abantu benshi ikigoye ni uriya abantu benshi bana abakobwa tubyinana bazi ko ngo ari ibindi bintu biba behind byinshi ariko no uko abakobwa bigeraho bakaba nk'abasista bawe kumva ngiye nyine mba numva ari ibintu biri nomo nyine buriya kenshi ikintu kiduza ni akazi
n'urukundo nyine rw'akazi nyine imbere rero ntabwo ibindi bintu bizamo nyuma kuko mu kazi yajemo ibintu by'urukundo cyangwa ngo hashye akazi karapfa ariko nanone hari ibintu biba byiza uzi iyo uri nko kuri kote yanjye niyo ndi umubyinnyi nkajya na boyfriend ubyina nawe kurura nyine iyo vibe numva byaba ari byiza cyane byaba birenze gusa nyine ubu barakavido nashyize ejo bundi kuri TikTok nimwe na Shakira twambaye imyenda isa ariko nk'umuntu abantu bari kukareba hano nizere kuri bukaduka nk'umuntu abakareba ahita abatekereza ibindi bintu kandi ubwo twiyamura outfit zisa kugira bimere neza naba ko ubonye boyfriend ubyina cyangwa girlfriend aba ari akarusho ariko nanone ntabwo twari icyo tuba dushyize imbere ntabwo twe tubyina kugira tubone amafaranga ntabwo tubyina kugira tubone fame n'umwana uri gukurikira ikiganiro ukunda kubyina cyangwa umubyinnyi ushaka kuzamuka cyangwa kumenyekana cyane ntazashyira imbere cyane amafaranga cyangwa fame hari n'umuntu uvuga ati ababyinnyi barya ibyana banza bafite abana reka mbijya mbije ushaka icyo kintu birapfa birangira nabi kandi iyo utakibonye ucika intege ngewe urumva mba naraje mu kubyina ari ukubikunda ngewe najyaga i Nyamirambo kuri Supereve kugira ndebe Safi nabaniza amarebe amaso nkajyayo n'amaguru ku zuba bro uzi izuba rya kera sinanabone ngasanga Supereve ba piano ntabwo bakoze ngataha ejo nkongera ngagaruka nkaba mbonye nka Junior wenyine gutya ariko gake gake kubikunda urumva igihe icyo gihe ntabwo nashakaga ngo ubusitari cyangwa ngo amafaranga kera amafaranga abaga ari mu industry ariko yabaga ari make si nk'ubu ngubu ariko icyo gihe nayo ifite passion nk'ubu urumva nabyinaga i Nyamirambo muri groupe yitwaga Phantoms nkava mu Gatenga bro nkajya kuri stade kuri tapi yari ku maesikariye ngasanga tipe tubyinana ntabwo waje kurepeta kandi nta n'amatelefone bagiraga ngo ndabahamagara nkongera ngasubira mu Gatenga n'amaguru bro ku zuba navuye ku ishuri ejo nkagaruka bakaza ariko ntitubyine tugatera story kandi ubwo zingo twabaga dufite performance nko muri Kenya performance yayo mu kigo cy'amashuri batari butwishyure tukanitegera ngo tujye kubyina mu kigo cy'amashuri kugira ngo dukange twemeze tukagenda tukabyina sinshika intege bro njye navuga ko kuba ngeze hano suba ngo ndi mwiza cyane kurusha abandi cyane amahirwe ahubwo navuga ko ni hard working no kudacika intege no gukunda ibyo nkora urumva njye navuga kuko nka kera ababyinnyi babaga ari benshi bro amagroupe yitwa za Snipers izo za Finest za Jaba Junior ababyinnyi babaga ari benshi kandi bazi kubyina banakomeye bazwi kavuga mana yanjye nzamenyera ariko mu mutima wajyana Imana yamvugiragamo nahoraga numva ikintu umutima wanjye uvuga ati igihe cyawe kizagera ndakomeza ndapushinga urumva naho najyaga kubyina akavuga uyu ni umwana bakanshyira inyuma cyangwa bakankuramo bro sincika intege n'ukuntu umwana w'umuntu acika intege story yanjye ko njyewe nabaye muri groupe de danse mbona ibyo twakoraga nyine muri icyo gihe bitandukanye na groupe de danse z'ubu ngubu kuko twebwe yabaga ari crew niba ari urumva uribuka za Good Guys zaki yacu twebwe yitwaga Hot Side muri kiriya gihe tubyina indirimbo z'aba Backstreet Boys z'aba NSYNC z'aba Cisco z'abandi so iyo groupe yajyaga kubyina indirimbo ya Backstreet Boys cyangwa se NSYNC urabona ukuntu bari abajama barareshyaga n'udukoreography twabo so n'abajama twabyinanaga bari barebare urumva ngewe byageraga ku munsi wa show choreography nzizi ariko narepesi ariko kubera ko ndi mugufi ntangana n'abandi bakamvanamo urumva akantu karajyana ni nacyo kintu cyampushinze kugera kuri microphone imbere y'abandi kuko nasohoye indirimbo mbere yabo byambayeho kabiri ndavuga ati noneho ubu ngubu muzajya mujya guhindura imyenda turi muri spectacle DJ njye banshyiriremo beat ya Snoop Dogg nze nkubitireho flow naza nkubitaho flow z'igiswahili za naranditse nka flow nk'ebyiri ngomba guhita nsubiramo buri kanya ari ikintu kiguca intege mu bundi buryo ariko kikanaguha imbaraga mu bundi buryo mugize gutya mumanutse i Bujumbura harabashyuhiye harabatwitse ariko nk'abantu mwari muhagarariye music yacu ndakeka mwarabemeje Jojo kanano joga vibe zagiye mashaka cyacyo ubundi joga vibe bafite
cyane muri studio nuko ndi kure ya microphone anyway reka nze hano Batman ngiye kuba nka Kiriku kurara kuri kodinga ufite ubunebwe ariko amwe amazi atakira kimbe kabisa amazi bimeze bite vibe mu Burundi navuga ko i Burundi actually shamazi no kwisegura ubundi kino kiganiro twari kwa twanagikoze mbere ariko ayisazamo ibintu by'akazi ndanabigusobanura byumva kwerega bro uri umunyamuziki uri muri industry ubuze showbiz tubyumva cyane ko navuga ko i Burundi numva ngiye kuvuga navuga byinshi ariko mu magambo make navuga ko nende experience nagize urabona nge ntago ari ubwambere nagiye hanze y'igihugu ariko nari ndwaye kujya ukurabona i Burundi nk'igihugu duturanye kimeze nyine nk'imanga yacu nyine n'abavandimwe ni igihugu duturanye kandi dukundana cyane nako twagiriye ibihe byiza cyane yaba experience yaba mu buryo bwo guhuza n'abanzi n'ababyinnyi nako nubwo tutamaze igihe kinini ariko mu gihe gito twamazeyo hari ibintu byinshi naboneyeho byiza kandi byandanduguye anyways bo hari byiza bakubonyeho hari ikintu babashije gusigaye nyine bo baradukunda cyane ikintu nigiye ku Barundi barakundana byatari abona twari ukuntu tujyamo akantu sometimes ka pride ko kuba loki kwifunga kwimenyera ibyayo kuba nyamwigendaho ko kwiyemera ariko bo bari hambo ibintu byose nizi yabarasharinga barafashanya niba rafiki wango myindirimbo mu gitondo ndahita mbyuka ngure challenge gutego nyine twagezeho ngiye na Shakira n'undi mugenzi wacu tubyina yitwa Benda ababyinnyi bawo ukabona baba excited urabona nk'ababyinnyi mu Rwanda rukuntu tuba tugira akantu mu nyine kuntu kishyari wabona mugenzi watembere cyakoze byiza ugashaka kujya ngaho utabibonye cyangwa kumvura babaye ariko bo kandi ugasanga ariko hari ikintu gikomeye ari akantu gakomeye uvuze kumera nkaho utabibonye bro bakora sambla hano mu Rwanda ura no muntu akigira nk'atakuzi they pretend kandi bro ari umufana wawe ararareba indirimbo zawe so abarundi bara appreciating burumva nk'ababyinnyi bawo ari nk'umubyinnyi wawe witwa Angelo Rio nawe aratwika byatari Angelo turagusuhuje mu Burundi aratwika cyane aranarebwa ariko kunebaga yatwubashye bro my bro respect nyine yatwubashye tukahita tubona amani ko ari ibintu byiza ntabwo ko tumufata kandi urumva ababyinnyi babo bari batwubashye badufata nk'abahanzi rero nabigiyeho akantu kabisa ko gukundana cyane no ku appreciating nyine nta bintu byine byo kwifunga icyo kintu ubona kibura muri industry yacu Brenda cyangwa ubona gihari ubona ku appreciating na is it there nago nyine nago biragera aho twifuza gusa biri guhinduka mbere umugenzi wacu nyine arakwangaga akabikwereka ariko nyine ubu ngubu nabo usigaye ukora cyane ukumva nyine naguhaye feedback akakubwira Shaki wankomye JOJO urarenze ibiki ibyo ngibyo mbere nibyo nyine byabaga ari ishyare ku ngubu ubikora ko biri guhinduka appreciation iza ku mugaragaro cyangwa iba iri muri za inbox niki kwa abantu bese umuntu ashobora ku appreciating ikintu wakoze ariko bikaba between you mwembi hagati yanyu ariko urumva ko ukuntu JOJO abivuze hari n'undi muntu tugeze kuganira hano nawe abivugaho ko hari ikibazo cyo kuba umuntu ashobora gukunda ibintu wakoze akanabikubwira mu magambo meza cyane uri kubyumva ariko akaba ari ikintu kiri bugume hagati yanyu mwembi gusa uri kubyumva akaba adashobora kujya hariya ngo za feelings yakubwiye agenda azibwire isi yose azibwira abamukurikira bose uri kubyumva avuga ati Brenda yankomye kabisa kaka challenge ke ka gutya kanyemeje urumva ntabaye Brenda ni Shakira cyangwa nuko waruvuze ingenzi wacu Brenda oya urumva bose ni n'abahanzi Brenda Shakira Brenda yubaho Brenda turamusuja ni n'inshuti yanjye turamusuje cyane yego Shakira Shakira waka actually nyine navuga ko man nyine ababyinnyi bariya bro nk'ubu ngewe ntabwo ndi gwina badabuje n'abakiriho nkabona bishimye kandi bari atipe na abastari Burundi cyane nabo biragoye kubabona ni hano mu Rwanda turabakunda turabafana cyane man yero umva nageze harakwera artiste wari ukuntu twari dusanzwe tuvugana baholeke ba Satbi bose ba Dramati ba Disemba nkabwe man
nta the town tugomba guhuza ngo nari my bro tuze man nkabona nyine nta kibazo nyine bari interested baragusohokana kugutembereza ngaho mbwira mujyana umuhanzi akora hit mbwira ikibazo nari nkubajije ngero ikinsobereremo wibagirwa vuba oya ndakibuka nyine ibyo kuba ngo uzi memory ya telefone bita karasharamye ega mu mutwe handimo ama challenge yaba ejo no reka nguhe challenge telefone bita karasharamye urayizi ndayizi cyane urayizi zakezeje wari waravuze simwaya mama Jerafike muri MTN ndayizi uyu yari yaravuze Shakira nawe ataravuka ase Jojo karasharamye uzguna rero nanjye nari umwana muri Expo bansiga iboro bya Spiderman oya ndayizi man ako ari umwana karasharamye rero yagiraga memory nk'iyawe iyo hamagaraga umuntu wa mbere ugahamagara zaragiye ugahamagara uwa kabiri karasharamye yarimbi nyine ndi kukubwira ibibi byayo wahamagaraga umuntu wa mbere uwa kabiri Shakira ubundi wajyaga muri Expo banza humvise ari umwana nayijyagamo Shakira n'umwana uzi icyo gihe nanjye nari umwana najyanaga n'umukozi wo mu rugo Shakira abaga ari muri Beriso muri Pampers yabaga ari muri Beriso najyagayo sha umva nanimo ndavuga urumva karasharamye wahamagaraga umuntu wa mbere uwa kabiri uwa gatatu yahitaga yibagirwa wa undi wahereyeho none reka ngusubiriremo ikibazo ndakibuka ndumva akomeje kungira karasharamye cyane wasikibuka twagiye okay hari abantu nyine batandukanye hari abantu ukoma bakatagwa feedback ako kanya hari nabigumana wangiyewe hari ikintu nshaka urumva nawe Jojo wumva ikibazo cyane ni ikibazo gikomeye cyane kinaffectinga atari mwebwe aba dancer gusa cyaffectinga n'abahanzi kubyumva ngiye nshobora kuba nkura n'umuhanzi wenda Jojo n'umuhanzi ngahora nange tambwe ati man ndakwemera bya hatari bani wanyespiye mu buryo ubu uri kubyumva ariko akaba atajya in public ngo bivuge uri kubyumva kuko ngewe Brenda kukubwira ko nako ase Brenda ako waza ari umukobwa ufite inshuti yitwa Shakira ndaza kwita basuje none sano oh my goodness urankomye icyo nangiye kuvuga sano we no kuvuga ngo yego no kuvuga ngo ngewe ninjye nka pressure ibintu wakoze ku mugaragaro birakugirira akamaro kubyumva muri kariyeri yawe kuko nimbikora ngewe nunda akabikora gutyo urumva PR ibyo bintu biba bigukoreye kubyumva so iyo umuntu afashe umwanya wo kuza kubikubwira inbox bikaguma aho ngaho between you uri kubyumva ni nayo mpamvu n'Imana regira avuga iti genda mu rusengero uvuge ibyo nagukoreye ahantu hari ibihumbi n'ibihumbi urumva uvuge ibyo nagukoreye uri kubyumva ubona icyo kintu atari ikibazo gikomeye kigihari muri industry yacu okay mu buryo bworoshye bwo kubimininga uwo nguza akabimbwira inbox ariko atabipublishinga nyine abibwiye n'abandi niba we uko yambonye akabona nyine namunyuze abwiye n'abandi batanze nabo bamenye iryo ni ishyari cause niba nujya niba za kumpresenta kuri Rafiki Shakira ararenze biki nawe ukagenda ukabibwira nanone aho ngaho uza uri kuma audience nakazi ariko nujya kumbwira ngo ndarenze ndagukoma ukabigumana nago uzashaka ko nera imbere kuko ngiye ndi gukora kugira ngo mbese nyine spreading menyekane cyane rero iryo ni ishyari true kandi biranaffectinga nyine usibye ko kubera Jojo waruvuze ku kintu cy'abahanzi bo mu Burundi uburyo nyine wakoze akantu keza abagenzi be bahita birukanka hariya bagakora ama challenge yako n'iki kandi iyo urebye ugakurikira hano muri industry yacu usibye kuba umuntu yakoresha challenge zanyu nk'ababyinnyi cyangwa se n'iz'abafana bahita bakurikira mu byo mwakoze ubona ko haracyarimo ikibazo cyo kubona ko umuhanzi muri challenge nk'ijana bafite hagombye kuba harimo nk'icumi z'abahanzi bagenzi be at least uri kubyumva niki ubona donc ngiye numva urakivuze uko kiba i Burundi numva ni ikintu kibabaje kitaba hano wowe ubibona gute kubera ko ntabwo nshaka kubikubaza nk'ikibazo bitangiye igitekerezo navuga ko niyo njya kuvuga amagambo menshi
man twige guspreadinga na Iva yarabiririmbye Iva Buravani twige guspreadinga love and support nyine tuwe supportive kuko Rafiki ushobora gusohora indirimbo nziza nk'ubuse ko ngende ukuvuga mwiri umwana aragufanaga kandi ntabwo umuntu aranseka ngo ndi umufana nk'ubu tugira akantu nahura nawe ngufana Rafiki nibimubwira aranca amazi cyahita nsuzugura hamwe ahita nivugisha abana banjye baragukunda dufata agafoto ntabwo ko twige kwereka urukundo urasaba ko abanyarwanda bakundana bro turakundana kandi dufite n'urukundo rwinshi rutwuzuye ahubwo twige no kubispreadinga kubyerekana niba Shakira yakoze challenge kankoma ariko mutavuga je Jojo ni nyikora ndahita muzamura wenda nanco amenyekana nco kandi Shakira namenyekanya kancaho nabo mufashije ikintu gikomeye kandi nawe yabiye agaciro rero no mu banzi niba Kivumbi yasohoye indirimbo nziza Rafiki yikore challenge kuko tugira akadefo inbox man cyangwa ngenge mbibona nasuzwe ko ukuntu nkunda gusohoka ndi kumwe na star batandukanye umuntu umustar kumwe n'undi mustar mugenzi we uri ndagufanya ndi yarangomye hano yasabro namufoninga ku Instagram nakora challenge ye mweje ubundi araga challenge twari turi kubyina mu bya balle byo muri arena bya basket twari tumwe na Chris araga challenge nakoze kabana beshyashya bitwa Fela na Joy Staff ndimo yabo twasanga nayo yari gutrending ejo ibona abapapa cyangwa nari ndukwibyina gutya turi kuyikora nyine muri arena urukumva ndi kuyikora Chris tutanabipanze ahita azamo muri video ahita ajyamo nawe ahita yinjiramo arayiririmba bro kuri TikTok yaratwitse abantu barabikunze cyane urumva abari nko gusupportinga amani urumva ibyo bintu biri kuri account yanjye ari kuva nka Chris abikoze kuri account ye ka vibing kandi bita bigira impact runaka twige gufashanya urumva nk'umuhanzi umwe nka Nenga basohoye indirimbo ba Juno bande bose bakayikora challenge bro aririmba iyo ndimbo niyo mpamvu za Nigeria zi Burundi cyane nyine bo bazamuka cyane barafashanya bro tubyerekane ubona sana shaka namubereye Shakira ntabwo nongera kwibagirwa ko igihe cyose ndi butaninge hano ndajya nitonda cyane bose ujye wibuka ka waka cyangwa hips yindukira ugiye tumenya ko ari Brenda ndashaka ko tuza kuri kino kintu kubera ko nacyo ni ikintu gikomeye cyane muri iyi minsi urumva njyewe hari abantu nkurikira kuri TikTok kubera ko muri iki TikTok nawe nyibaho just gukurikira ariko none ubu ngubu waka igiye kubaho cyane byose utuntu twinshi tuba turiho abantu bashobora gukurikira TikTok yacu numva tuzaba dufite content nziza yo kubashyiriraho uri kubyumva njyewe nkurikira TikTok nkareba ngasanga imipaka yari hari imbere yavuyeho hari nk'umwana w'umukobwa akunda kwambara nk'abahungu b'inzobe gutya sometimes acting ari kumwe na bashiki be agira views wambara ibitenge umunyarwanda akunda kwambara nk'abahungu none umunyamahanga akunda kwambara keza gutyo ukuntu k'inzobe kitwara nk'abahungu ukuntu ndumva ushobora kubukazi niba kuri TikTok cyane impamvu mutanzeho urugero agira views nyinshi cyane ni wa muntu ushobora gushyiraho video ikaba yagira na miliyoni uri kubyumva kandi n'umwana muto cyane impamvu ndi kubyubakira ibintu ndashaka ko ubwira ababyeyi uri kubyumva ababyeyi kubera ko muri iyi minsi izi platform zigenda ziza hari ziza abatoya bashobora kuzigiraho content ishobora kububakira ubuzima no mu gihe kizaza uri kubyumva so ababyeyi urababwira iki kugira ngo kuko njyewe iyo mbonye umbabarire kwizimba iyo mbonye ako kantu bita nibaza nishyira mu mwanya w'ababyeyi babo bana ariko njyewe nkawishyiramo mvuga ati aba babyeyi ndabappreciatinga uri kubyumva nubaho uburyo bitwaramo n'abana babo ariko nkibaza ati nk'aba bana ari abana b'umubyeyi ufite kode za kera iyi talent aya mahirwe yabo yapfa ubusa uri kubyumva so ni iki wabwira ababyeyi kuri icyo kintu kuri icyo kintu rero mbere na mbere mbanje no gushima ababyeyi banjye papa wanjye mama wanjye na famille yanjye
kuko natangiye kugira inzozi zo kuzaba umubyinnyi ukomeye niga P2 ngo niza 2009 gutyo sinzi ntabwo nahita mbimenya P2 ubwo ni mu wa kabiri primaire ariko bakajya babanje kugerageza kubinkura bavuga ni ingeso mbi ngera mu wa gatatu primaire ariko babona byaranze barambwira rero Shakira biranze uratunaniye washatse kubyina dufashe urangize secondaire naho uzahita uba free ore icyo ushaka ngira ngo ni zanama z'ababyeyi nyine icyo gihe kigera bakongera bakisubira rero nanyije kubyina narangije kwiga bahita bama umwanya ubu ngubu bari no kubona yuko nyine ari n'imano like dore ko birizatinga nyine mu buryo buri financially babona ushobora kwikemura utubazo tumwe n'utundi rero kuba nyine batavuga ngo ngiye kujya mu kibazo cyo mu bavandimwe banjye bavuga ngo Shakira agiye kungurira imyenda muri bya bibazo by'abakobwa bagiye kumenya bakabaza ko nyine mbyikorera nanjye nkagerageza kubafasha aho banyeneye nanjye mbishoboye ibyo ngibyo nyine byatumye biba agaciro rero ngiye nk'inama nagira ababyeyi bafite cyane abana babona bakunda gukora utuntu twa movement abana bafite impano nk'iyanjye yo kubyina cyangwa n'indi iyo ari yo yose ariko bo bumva nyine yuko ari uburyo bwo kujya mu ngeso mbi oya ntibabumve nibagerageze nyine babe inshuti magara z'abana ku bana babo babakosore bavuge niba ugiye kubyina jyayo nyine bababe hafi bavuge niba ushaka kubyina tumenya aho ujya kubyina amujyane muri iryo shuri yigisha kubyina amenye ngo nagiye kubyina nyine abiha umwanya kuko niba urugero nk'ukuntu shangiye mvuga ko nzi kubyina kuko ni imana yamaye urabizi ngaho nk'uko nzi kubyina naramubonye twanakoranye n'akazi twamaranye ntago nagize umwanya wo gufata izina kandi twaranahuzaga cyane ariko ntago tugeze tubwirana amazina n'ibiki sibyo kandi noneho twamaze hafi ukwezi kose ni ibyumweru nka 2 muri mu kintu kimeze nka camp vraiment duhorana buri munsi uri umubyinnyi mwiza rero uri umu content creator urumva ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba umu content creator akiri umwana kandi akaba yakora ikintu cyane kirebwa n'isi yose cyane kuko niba iyo nza kuba mfite ababyeyi batama uburenganzira ku mano yanjye nkakura kuri urugero ngeze inama nagira ababyeyi icyambere cyane cyane ku bakobwa bagenzi banjye kubyina ni akazi nk'akandi ntago akazi ari bya bindi ngo wize mu ishuri ngo uzaba umuganga uzaba umwarimu umupilote ubwo ni bwa bumenyi nyine bw'ibanze tuba dukeneye bwo mu ishuri ariko ntago wajya kuvuga ko icyo kintu kizagutunga you never know kubona umukobwa ari kubyina nk'uko nanjye mbyina si uburaya si uburara si ingeso mbi ahubwo nyine babyubahe kuko ndivugiraho biramfasha cyane cyane kuba nakiri mu kibazo ngo ababyeyi banjye bavuge Shakira itiki njyana ahangaha kungurira imyenda amapadi byose ndabyifasha rero amapadi n'ama iPod ni amakotex ni amakotex ku bakobwa ni amakotex ni za periode zacu ni iPod ni ya padi nyine imeze gutya ni ya migati njyewe ikintu cya mbere nkunda urumva ikintu nkunda cyane iyo mpuye n'umwana w'umukobwa ungerageza gushakisha amafaranga mu buryo bw'akazi nicyo kintu ndacyubaha nkanagikunda cyane kubera ko hano usanga bijyanye n'umuco wo kuvuga ngo uzashaka umugabo ufite amafaranga noneho byabayeho no gushakisha aba boyfriend bafite amafaranga bigakurikizaho no gushaka abayafite just not atari friendship cyangwa ari cyari to get that money muri ako kanya so igihe cyose mbonye umukobwa ugerageza gushaka amafaranga icyo kintu ndacyubaha urumva ndacyubaha n'uwo mukobwa nkamuha respect mushyira ahantu mu mutima wanjye uri kubyumva kuko at the end twese twarize twagiye twiga ibintu bitandukanye n'ibiki ariko akabigiye usanga ibintu wize ababyeyi bagushyizemo sibyo bizagutunga ntabwo ari byo bintu ukunda ntabwo ari byo bintu uzakora wishimye uri kubyumva rero njyewe nanjye nkaba nafata kuri side yawe ababyeyi bagomba kuyapdating
uburyo ibintu byubatse uyu munsi umwana ashobora kuba igitangaza guhera ku myaka ye mike cyane kuko ni nawe ufite umwanya wo kujya kuri iryo koranabuhanga twebwe nta mwanya tuba dufite kubyumva. So Jojo ndashaka kumbwira kuri ikintu nanone muri music yacu hari aba artist beza bagiye basigara inyuma uri kubyumva kandi bari beza kubera ko wenda bagiye mu nzira ibiyobyabwenge zamugora bizi ibintu zagiye zikorera industry yacu ntabwo umuntu yabica ku ruhande uri kubyumva ngiye ikintu impamvu icyo kintu nkigariyemo no kugira ngo uganirize abajeni bagukunda uri kubyumva bakunda bashaka gukora nk'ibyo ukora uri kubyumva bumva bashoboye kubyina kuko ababyinnyi bose ntago babaye successful uri kubyumva kandi kuba uyu munsi uri umubyinnyi w'ikitegererezo mu Rwanda umuntu tukavuga ati muhamagara byinura akavuga ati Jojo niwe reference ya mbere uri kubyumva ni urugendo rurerure wakoze rwakugejeje aho ngaho hari n'abakurusha kubyina batageze aho ngaho uri kubyumva ni iki waganiriza abajene kugira ngo umuntu agere nk'aho ugeze umujene ukureberaho ushobora kuba yibeshya ko agomba kunywa inzoga zikaze agomba kunywa ibiyobyabwenge bikaze ni iki wavuga? navuga ko ikintu cya mbere njye navuga nk'ibintu bitatu kugira ugere kuri uruva nyiga muri high school ari biboro ari ukuntu ngewe ikindi kintu cyaje kimfasha ukuntu muri vacances kubera mu rugo ibintu byo kwiga barabidukundishaga cyane kubura njye no mu ishuri nari umuhanga najyaga mbo wa mbere mu ishuri kubera iki kuko mu rugo badukundishaga ibintu byo kwiga kuko ibaze ko no muri vacances ari biboro byajyaga biba kera by'amahugurwa byo muri camp najyaga mbijyamo rero ibona najyaga njyamo ngo bya leadership by'abayobozi nabijyamo narakaye ariko bagora batwigisha ibintu ngo goals kugira goals kugira achievement objective kuba focus nyine nkumva nko guta umwanya ibintu bya goals muri ifite ubukene n'amafaranga kumva ibyo bintu ni ibintu bigutegura mu mutwe kugira planning future yawe rero ibyo bintu byose navuga ko wa mugani nko wari wivuze man mu Rwanda ari abana benshi bandusha kubyina utanabara uri kumva ariko navuga ko ibintu bitatu byamfashije cyanabonye ko ushobora kugenderaho ugatera imbere ukaba successful nyine mu kazi ukora navuga ko ikintu cya mbere cyamfashije ni discipline bro kugira discipline ni ikintu kigufasha gishobora kwinjiza ahantu nawe utakekaga njye ntabwo nari ko nagera kuri level Alemuko wenda urugero nyakubahwa Alemuko mba narakuze ndeba ko indirimbo ari umuntu ukomeye ntabwo nari ko najya kuri level kuba Alemuko yamamagara kavuga dukeneye ko mubyina mu bya cogamu nkeneye kuza n'ababyinnyi ntabwo nari ko nagera kuri iyo level true rero navuga ko kujya discipline abantu bakakwizera bakavuga kuko ari n'ukuntu njya behind the scene nkabyumva nkumva ko abandi bantu babivuga ku ruhande mwana urambyinnyi ajya discipline ntabwo ikintu cya mbere discipline kuko bro ushobora kuba ushoboye uri umubyinnyi unabyina na ba Chris Brown n'abandi ariko udafite discipline rero aho kugira ubushoboye udashobotse waba ushobotse ariko udashoboye naribi kuko kwiga kubyina wanabyiga ukabimenya navuga ko ari discipline niyo key ya mbere key ya kabiri focus to don't give up to work hard focus nyine ku buryo nta muntu uguca intege nk'ubarintu byabagaho kera umukobwa ubyina ni indaya yarananiranye aricuruza umuhungu ubyina mu biyobyabwenge bike navuga ko ariko iyo ufite focus iyo ufite objective ufite vision kera ntabwo najyaga numva ijambo vision numvaga ari ahantu b'abakire barenzwe cyane inzozi kuko naje gusanga kujya vision kavuga nkeneye ibingibi nkuko byo twavugaga mbere kwa nagiye banca intege ababyinnyi bangura muri umwana ibiki nibyo byatumye vuga ngomba gukora cyane nanjye nkazagera kuri dreams zanjye naba ko vision nayo irafashe kuvuga nkeneye ibingibi numva amagambo bro kuko abantu baguca intege uriya mukobwa ibiki Shakira ashobora kuba yambaye gutya ariko iwabo wajya kumureba ugasanga yambaye igitenge no gukubura no guteka kuko ni akazi bro urikumva nanjye umuntu ashobora kumbona ni imisatsi ariko bino ni akazi urikumva dushobora guhura hano ukavuga isi ni Jojo cyane ibiki ikindi cya gatatu ni ugukora cyane bro kutirara kuko ikindi kica abantu ngo nakoze hit nagezeyo bro ujye ubona Diamond burangiye ibintu byinshi ni refera kuri Diamond ntago ajya yirara man
Melody ubundi no wambwiye akantu arambwira ati ujye umeze nk'umu underground uzare mu underground aba afite inyota yo gukora ama interview cyane yo gukora ama video cyane yo gukora ibintu byinshi nyine nanjye ntango njya nirara mvuge ngo nageze n'ejo bundi natwaye n'amawadi menshi kandi n'ubu ndacyatwara ariko nshobora kubona natwe awadi nkavugaho nagezeyo n'ubundi nageze ku nzozi zanjye ariko iyo ntwaye kuri awadi bita binera ubwoba bwiza bwo kuvuga nk'ubu nakubeye nka Instagram ngiye kumara nk'amezi na postinga video mfite ubwoba kavuga mana yanjye ndashyira biki nyine nsigaye ntekereza ibintu biri big ndakora ibiki bitandukanye n'iby'abandi babyinnyi urumva bima imbaraga ubwoba navuga ko ngiye mbifata nk'ubwoba bwiza bwo gukora ibintu byiza kandi binini navuga ko nyine gukora cyane nabyo birafasha nyine tukaguma muri wa murongo wawe ufite inyota that's why tuba twarakoze team kuko imbaraga ndi nyine ntago nakifasha byavuna pe namba nagiye ngavuga ati reka mfatanye n'abagenzi banjye dukore team y'abahungu n'abakobwa tujye dukwana twese tuzamurane mbone Shakira shininga mbone Benda Divine bagenzi banjye dukubyinana nawe shininga naho ko gukora cyane nta kintu utageraho bro. Divine nawe ndamumenye ni benshi na Bianca njya nkubona njya mbabona mufite crew nziza cyane kabisa kuko urabona ibyo by'amagurupe mu Rwanda byaracitse buri muri wese bayikora ku giti cye ariko bro abahuje hamwe ni byiza cyane nk'umwe mujye bakti ni wamagaje ndashaka by'abakobwa ntabwo nirwa njya ngo mukabari gushaka abakobwa cyangwa kuri Instagram baziko ndahitamo Shakira ndahitamo Divine biba byoroshye yarabahungu natwe tugakora yari byinyi benshi turakorana kandi yaba ari clip turazikora yaba ari challenge yaba ari n'ibitaramo navuga ko ni ikintu gikomeye tuba twarakoze teamwork irafasha kandi nanjye ibintu byinshi nagezo even now nyitwara nabwiye bagenzi banjye ndavuga ino award ntago ari yanjye Jojo shaka biri mu izina ryanjye ariko ibyo bintu byose ntago nabyigejeho ku giti cyanjye tuba twarawushe na bagenzi banjye tugashyira hamwe nyine abari insinzi y'umubyinnyi wese navuga ko gushyira hamwe no gukora cyane na discipline ibyo byose nakubwiye bitatu bro ugera ku nzozi zawe. Ikibazo ndakibaza mwembi twakiganiraho gatoya tugana mu musozo mujya mumenya amateka ya dance mu Rwanda hari aho muhurira mukaganira ku mateka ya dance mu Rwanda aho byazamutse aho byamanutse njye ndagerageza kubireba utazava namenya nahajye naba ko I try nk'ubu sinahise ko nka Bubu ariwo watangije ibyo kugira mu Rwanda Bubu utegura ibitaramo ari nk'umuntu ubona uriya mu boss reka nze mbibabwire anyway banza umbwire gera umva manzo bikeya kuko Jack Bramus yabyinye kera kudura tukaganira Shakira ndajya nza ndi kuririmba nibwo mbimenya na ujye ukurikira stories za dance mu Rwanda not much not that much reka nze mbabwire muri make amateka ya dance mu Rwanda mu magambo atari menshi jenoside irangira nta studio yari hari hano mu Rwanda ubwo ndashaka kubasubiza inyuma igihe umubyinnyi yigeze kuba ikintu kuko umubyinnyi yigeze kuba ikintu gikomeye muri kino gihugu uri kubyumva jenoside ikirangira nta ba artist bari bahari kubera ko muri jenoside aba artist bamwe bishoye muri jenoside uri kubyumva abandi baricwa uri kubyumva so nyuma ya jenoside twasanze aba artiste barapfuye abandi abagarutse barafunze abandi barahunze donc there was no music ibijyanye na performance byari bisigariye hehe ku babyinnyi buriya mu Rwanda nyuma ya jenoside ababyinnyi babanje kuba abanyarwanda aribwo harimo ba Bubu harimo ba Big Dom uri kubyumva habayeho groupe za mbere mu Rwanda habayeho iyitwaga Cool Family yari groupe y'abana bize mu bigo by'abana b'abakire n'iki yari groupe y'abana baturuka mu miryango ikomeye hakabaho groupe z'inyamirambo Good Guys Bad Boys niba ubona uburyo inyamirambo harimo igice cy'abafana Kiyovu hakabamo igice cy'abafana Rayon Sport ku munsi wa match ibyo bice byose bikaba uhagera ukabibona ni ukuvuga ngo mu Biryogo yari Good Guys
nujya hirya ni bad boys mu Gitega Bad Boys Just family. ugasanga kandi ni ukuvuga ngo buri muntu wese uri i Nyamirambo agomba kugira uruhande aherereyeho swat uri umubad swat uri umugudu bikaba ari ibintu byajyanaga n'amateka byajyanaga n'ibyari biri muri Amerika by'aba west side n'ababad urumva ni ibintu biri muri ba Tupac ntago nasubiriyo ngiyo cyane abari gukurikira story barabizi so good guys yari muri west side noneho bad boys kaba muri east side ifite ababosi bayo bitwa ba Muramba bari bafite ama restaurant twa za Blue Moon Nyamirambo nukuvuga ngo ni kera si muri za 2 ni 2 ufete 1999 2001 ugeza 2004 ko twabye ibyo bintu byapfuye 2005 dusohora indirimbo so nukuvuga ngo bad boys iyo yateguraga igitaramo bro twajyagayo tuvuye hano Kicukiro nyine twiga hano mu badezami njye nigaga hano muri dezami urumva kuri maison de jeune oya centre culturel yabagaye centre culturel Franco Rwanda iri hano hafi mu mujyi hano hafi ya rompuwe hano iriya sare batarayifunga iriya sare uri habamo sare nziza cyane y'ibitaramo nuko yari ntoya nyine uri kubyumva hari ahantu yabaga ihenze concert hakuzura bagafunga arishoye kubyina natwe mu kuvuga ngo tugiye kuririmba waribazaga ati se ibintu by'amagroupe tuzabicaye ko ari byo bintu bigezweho ubwo urumva Jack B yari umuntu kazi babaga bamwibana uyu mwaka warangiraga baguvuga uti Jack B uyu mwaka araba ari hehe we na Olivis urumva Olivis bamwitaga Ririmbaho urumva Jack B bane kuri breakdown yaratwishe tumereye nabi ibintu biteye ubwoba urumva nuvuga ngo iyo bakoraga concert baba mama bose ubona babandi ubona muri Nyamirambo bro ntago nzi uburyo nabigusobana nta gitaramo kijya kijamingisha Nyamirambo uyu munsi nk'igitaramo cya Good Guys cyangwa se ihangane rya Good Guys na Bad Boys Nyamirambo barafana uri kubyumva so dusohoye indirimbo cya kintu cy'amakuru cyahise kimera nkaho gicika intege mu gucika intege kuko abana b'Abanyarwanda urabiza Abanyarwanda n'abantu biyemera urumva buriya muri twebwe muri kamere yacu y'Abanyarwanda harimo akantu ko kwiyemera urumva byahise bituma abana b'Abanyarwanda ntabwo bashobora kujya kubyina mu tubari twishyura make cyane mu bintu bahise bita ikimansuru uri kubyumva kubyita ikimansuru byonyine byahise bibiri ibindi sura urumva itari nziza uri kubyumva sister wanjye uri kubyumva byahise bibiha indi sura itari nziza urumva bituma abana b'Abanyarwanda bashira muri dance bituma b'Abanyarwanda bava muri dance nicyo gihe twatangiye kubona noneho haza abagande uri kubyumva kuko nibo bari biteguye kwambara ubusa nta mwana w'Umunyarwanda wari biteguye kwambara ubusa nubwo yashoboraga kuba azi kubyina gute kugira ngo ajye mu kabari yambare ikarisa byine ntibyashobokaga izira video za kera ko nabonagamo ababyinnyi bambaye dukabutura abagandekazi n'abandi bakiya nagiye nkura muri izo groupe nka ba Igete oya ntago ni Shakira ariko ni Shamira ntago wo muzuru umwana oya Shania ariko hari n'undi bitwa Shamira we ntago wamumenya nuraja usigaye bitaramo inde Jokes Joxy nawe ariko ndi bukobwa wajyaga mu video cyane bitwa ni barinde w'inyamata yajyaga mu video King James nawe yazijyagamo yajyaga mu video menshi abyina nshobora kutamenya izina ryo kwa kenshi amazina arancanga urumva ariko urumva ngewe mbahaye story y'icyatumye Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bava muri dance bava muri dance urumva ko dance zahise zihabwa isura mbi urumva bituma Abanyarwanda bashiramo noneho hahita haza abagandekazi baje gupagasa ukajya wumva ngo yibane nk'umuntu ngo yirongoje icupa ngo ibiki n'ibiki anyway urumva muri show nta Munyarwandakazi ashobora gukora ibyo bintu bituma
so byongeye kugaruka kugira imbaraga with the social media na covid. Buriya muri covid yahinduye ikintu kinini cyane ko abantu birirwaga gutya, nabwo batangiye ku expanding a day after day, you know. So nishimiye kuba uyu munsi nari ndi kumwe namwe muri process yanyu baby, abantu bagiye babazamura. Kuva ngiye natangira abantu bagiye baguha icyizere, ukabona umuntu aguhaye icyizere none ukavuga uti mbese aho waboneye ukavuga uti waye ibintu ni byiza. Okay, from 2K18 cyangwa 17 gutyo. John, no muri career yawe ndashima famille yanjye yitwa KDP, Kigali Dance Passionate. Ni crew nakuriyemo yamforumye, yatumye menya kubyina. Nyine yego nari mbiza ko nagezeyo iramforma mitamenya kubyina koko. Ikindi nkashima mugenzi wanjye tubyinana witwa General Benda, yaranzamuye cyane. Nkashima JOJO Breezy, my bro. Benda afite nimero ye, right? I think so. Ni wa muniga uri cool cyane. Cyane. I have his number. Benda. Benda yaranzamuye cyane. JOJO Breezy, my bro for life, nawe yaranzamuye. Ubwo abona ababyinnyi bagenzi banjye batumye menyekana. And wa director nakoranye na Medisare bwa mbere yaranzamuye yangejeje kuri. Aha ni yena yazi ku detectinga ndamwemeye cyane. Ahandi rero nyine nabonye ko ari kungeza kwe kandi hari ikiri guhinduka, nanjye kugenda nkoresha ayo mahirwe nabonye, nanjye nangira kwizamura nkomeza no gukorana nabo bagenzi banjye banzamuye. Rero tujya kwita izina wari waje nka crew yihe cyangwa waje giti cyawe? No, cya kwita izina cyari kiraka. Nye twaduhuje turi aba private dancer. Banchize muri group yawe y'amashirika. Rero nabyinye nk'umumambre w'amashirika. True. Nkashimira na Sherry Silva cyane yaramfashije, yamaye stage ya mbere ariyo Chogam 2022. Yatumye niyerekana cyane, twakoranye mu bintu byinshi, n'ubwo turacyakorana nawe ndamushima. Ni umunyarwandakazi ngewe nanjye nshimira, mbona ko agerageza gukata inzira y'abandi barumuna be kandi akanababa hafi mu kubagira inama. Ni ibintu tumushimira cyane. Abo ngabo baramfashije, iyo nabagira sinari kuba ndi Shakira K Mozi. Baramfashije cyane kandi nanone nkashimanye n'abahanzi bangira icyizere nkakorana nabo bakamakazi. Nawe ndabashimira cyane. Ntabwo ngiye guteza beef, nangiye kubaza ngo ndereka ngiye guteza beef uko ndabizi bose ntiwapfa kubibuka. Wowe uba wibuka umuntu umwe gusa, nicyo kibazo cyawe, uba wibuka Rine Sano. Yewe bose hoya abibuka. Unamaje na video mbe nagiye mega nayikubwira. Tantine ni we donc ya Medi na Noza na Raven. Ya Medisare twayumvise. Brother. Wowe ndabizi you are a soldier, even nawe ni umusoja kuri iyi game. Urumva mentioning abantu nk'abangahe babashije kukorohereza muri urugendo kugira ngo ubone ko ibintu byose bese bagufunguriye inzira? Batanu abo ushaka. Anyway, this is a podcast microphone. Ngiye nanavuga abantu bose, ariko ari abantu bari ingenzi nyine ba hafi nyine tu baba barakubaye hafi kuruta nk'uwo ari n'umuntu ukubona ubyina gutyo uri mushyashya akahita agira nyine uri mushyashya kandi uri wa kera byataje. Kunye muri n'abantu cyo dukona kitambwenda kuzigera ubyina ariko biraho nyine. Ntabwo ko nge batanu ariko batanu ngenda nabo n'ijana nababona, ariko nka batanu b'ingenzi navuga ko nk'umuntu wa mbere urangiye nkunda gushimira. Navuga ko reka ndavuga no muri showbiz bazwi n'abantu batazwi ukuntu bigorana no kutabamenya. Navuga ko umuntu wa mbere ni Faizo Pro, no producer yitwa Faizo ukora ama video. Kuko Faizo navuga ko ari groupe nabyinagamo yitwaga Monsters, imyama groupe bijyari cyane. Uriya Faizo twarahuriye kera muri video nko muri za 2013. Ndambwira ndabyina gutya na gutya, ariko nyine icyo gihe nagira umwana ati banzura nze kwiga tuzabireba nyuma.
buriya nyirangiza kwiga za 2K17 iyo nafite groupe yitwa Bosters nubwo none Faiza yavuze ati reka tujye dukwana mu video y'abahanzi videos nzayambona nzamba akazi muze mu byinemo nibwo njye natangiye kujya by'amadoki ubundi njye mbere ntabwo nakundaga clip z'abahanzi kubera nyine usura bari barabyambitse numva ngo barambura ababyinnyi ko nuburara kandi mba n'umwana wakuriye kiniki urabyumva dutanya kujya mu clip dutangira kugaragara ntabwo ko niwe muntu watwizeye bro kandi icyo gihe hari n'andi magroupe y'abana bandi bazi kubyina ariko dukize Faiza nako ndamushimira cyane ya muntu wa kabiri navuga ko ni Igitego ni umunyamakuru kuri RBA MC Igitego urumva icyo gihe twari tumutanya kujya mu video habura none kujya ku mateleviziyo kugaragara mu baturage Igitego ndabyuka za flight ziza na RTV motomoto atubwiye buri gihe mujye muza mu byinana muri weekend bro tanatwishyura tukazatujya buriya televiziyo ni ikintu nanone kigera kure nubwo ngo social media ifite imbaraga ariko TV harimo umuntu uri mu cyaro udafite telefone wireba to avuga mujye muza nayo yaradufashije cyane kugira amasura yacu n'amazina nabyo bizamuke nayo ndamushimira ko buriya ngiye nikizere kuko niba uri kuri televiziyo Rwanda televiziyo y'igihugu nta muntu ahita abona ko bya bintu biri serious ngiye navuga ko ngiye nkunda gushimira abantu bobo ngiye nkunda gushimira umuntu wafashe from scratch man wa muntu nyine waragufashe abone uri nka zabu uri mu cyondo akavuga no muntu arashoboye Igitego wa kabiri wa gatatu n'abantu mu blog yitwa Dekati Populao buriya Dekati nawe ukuntu yajyaga posting ibinyamakuru ariko abonye twikorera challenge bwiza tukizana ibiboro by'ama challenge urumva twe twarabipostingaga ariko nibigere kure ariko nk'umuntu wari ufite influence y'abantu benshi akazadutwikira bro kandi yishyuza akadutwikira for free man nava ko nawe yaradufashije muri game nyine muri industry kutuzamura ya muntu wa kane navuga ko ni Chris nyine umuhanzi buriya kera twajyaga dukora video zo kubyina ariko zidasa neza zidafite quality zitari kuri rugezweho rero Chris buriya mbere yuko ajya mu bintu by'ubuhanzi cyane ajyaga akora ama video n'ubu arayakora ariko icyo gihe dukoraga ama video yo kubyina bro yatangiye kudukora ama video abantu twita dutangiye kubakanga ubona ko tangiye ko ni biri serious kandi for free bad love nyine nta kindi kintu dare no muntu nshimira cyane nyine wamfashije muri no kariya kujya tugeze hano navuga ko ndi muntu wa gatanu nshimira cyane navuga ni muri rusange ababyinnyi dukorana urumva nabanje kuvuga iyo Monsters urumva nyuma icyo gihe Monsters ndetse nanya kwikona ku giti cyanjye njye namwe n'ababyinnyi batandukanye paka dufanze 7 stars navuga ko rero muye na team yanjye 7 stars nyine bambera abavana njye ntabwo mbafata nk'ababyinnyi basanzwe ntabwo mbafata ngo dujwe n'akazi ngo turazwe n'akazi it's my family y'abantu batana navuga ko nshimira 7 ko ni ndabo nubu urumva abana rukuntu tutagihuza cyane ariko 7 stars nubu turacyari kumwe nabo bantu nabo nashimira nabo twahuje vibe iki buriya na video wabona ndi kubyinamo JOJO ndi yenyine na performance wabona ndi kubyina ndi yenyine tuba turi kumwe buriya babambona na buri gihe tubagenza banjye tubyina nabo nibo banashimira navuga ko abantu batanu ya muri kariyeri nibo nshimira cyane ibintu byaragenze neza wow natwe hano kuri waka waka turabashimira cyane ya nkaba nishimiye ikiganiro cyiza twagiranye ndumva ari ikiganiro abantu benshi bazakuramo impanuro zitandukanye kubera ko hirya no hino hari abajene bashaka gukora nk'ibyo mukora hari abajene bafite inzozi nk'izo mwari mufite mugitangira numva ko iki kiganiro gishobora kubera umusanzu ukomeye mu rugendo rwawo akamenya uburyo abyitwaramo ibyejo nejo bundi ko isi buri gihe hori dutungura ariko yuhuye n'abantu b'abataramu babibabariyemo bakakubwira ati narababaye hano narababaye ariko wowe ushobora kunyura hano ukababara gake cyangwa se ntunababare kuko inzira wenda twaraziciye numva ko rero kuri njyewe no kuri waka waka podcast ni umusanzu ukomeye kuri jeunesse cyangwa se urubyiruko rurimo kuzamuka ruri muri creativity rurimo gucreating ama content hirya no hino ndishimye JOJO big thanks my brother ngewe ndi umufana wawe buriya no kugira ngo nguhamagare kugira ngo tugirane ikiganiro nuko I do appreciate what you doing kandi respect kabisa much love Imana ikomeze ibigufashemo big respect kabisa Brenda waka Brenda we ako ugomba kumbwira kuri Brenda ndangije nguko kuko waneye amatsiko ndangije nguko Brenda
oya Brenda riroroshye, Brenda Fasi. Oya. Ariko nawe umaze iminsi udadutamo. Njyewe anyway ni ikintu ni ikintu nanjye ubonye kuri Twitter bari kukiya ngo wabaye umunyamakuru. Ya urumva nanone bino bya podcast ntabwo abantu barabimenyera cyane. Ntabwo abantu barabimenyera, babifata nka interview cyangwa se nk'itangazamakuru, ariko iyi ni nka TikTok yawe, ni nka Instagram yawe, n'ahantu uhurira n'inshuti zawe mukaba mwaganira. Gusa kubijyanye no kuvuga ngo simperuka kubatamo, nanjye ndabitekereza kandi mbifite muri gahunda, ndimo kubikoraho. Gusa mu Rwanda ari ikintu kigomba guhinduka mu myumvire y'abantu, kubera ko music twarayikoze. Urumva music twarayikoze kandi iri mu mitima y'abanyarwanda. Hari abantu usanga bashaka kumvikanisha ko bari abahanzi barazimye. Siko bimeze no mu bindi bihugu, siko bimera, uri kubyumva. Nk'ubu ngubu ntabwo urugero, wenda ni urugero nkunda gutanga kenshi, ariko urabona nka Shakira ni umuhanzi uri gutwika USA, arakora ibitaramo hirya no hino, ariko aheruka gusohora indirimbo mu myaka 12 ishize. Uri kubyumva, ariko ntabwo bimubuza kuba kuri hit. Urumva, ariko hano umuhanzi aramara ukwezi bakamushyira kuri pressure ya danger, wazimye. Yego uri umuhanzi mushya ufite indirimbo 3, ntabwo wemerewe kumara igihe, sibyo? Ariko niba warakoze akazi nk'ako twakoze, ushobora gufata igihe cyawe ugatekereza ku kintu uzaha abantu, ukabaha ikintu waragitekereje ari ikintu kikuvuye ku mutima, kuko nta kintu ubusiganwa nacyo. Ya na Tom Close ejo bundi twari turi kumubwira se kutagikora, twe tujye gupanga ibintu by'akazi. Tanyubishira album ye nshyashya, ndimo hafi 10 ndavuga burya umuhanzi ntabwo ari byiza kujudging umuntu, ntabwo uzi muri studio ko bro kera rero audio byabaga ni make, video byabaga ni make, ariko bro nyine abafana bacu cyangwa abakunzi bacu ibintu birahenze bro. Niyo ugitangira ubukiri fresh, yego ukeneye gukonfirma abantu. Even nanjye nk'ubu nanjye urumva kera najyaga nkora amafoto menshi yo kubyina nshaka kwemeza no gukonfirma abantu, ariko ubu nkora ibintu bike making sure ko yabiteguye. Abantu bajya babimbwira akambwira ati wakongera ugakora imiziki, ukongera ugakundwa nka cyagiye kera, nkabwira ati bira ntibishoboka, kubera ko iyo etape narayirenze. Umuhanzi agira etape yo guhararwa, ni kimwe namwe buriya mugira etape yo kuba wahararwa. Buriya etape y'uhagaze uribagirana, uri kubyumva. Iyo urenze etape yo guhararwa, abantu bagakomeza kurikira ibintu byawe, ubaye umuntu ukunzwe. Urumva, ubaye umuntu ugiye mu mitima y'abantu. Niyo mpamvu byuvura zana kuzuza abantu, niyo mpamvu makanega kuri gitaramo kuzuza abantu, niyo mpamvu Shakira uyu munsi areba ha Super Bowl, niyo mpamvu uri kubyumva. So ibintu dukora, niyo mpamvu navuga ati nabatera courage vraiment. Ngewe nk'umufana, kuko nabikubwiye, ngewe ndi umufana w'ibintu mukora vraiment, mbona na impact mugira, ko narabibonye una travelinga, unagira n'ama challenge y'abahanzi mpuzamahanga bakomeye, abahanzi bo hanze. Anyway, wakoreye ba Diamond, ukorera batubwira abahanzi bo hanze mumaze gukomenikana, mumaze gukorana. Anyway, kugira ngo ntabivuga kandi uhari. Navuga ko ntabwo biragira nyine ngo abanze hanze cyane, ariko East Africa barimo kabisa turakorana. Nk'ubu navuga ko nko muri Kenya hari umuhanzi witwa Roboy twakoranye, none umuhanzi turi gupanga projet wo muri South Soul. Anyway, no kuba government yica ikavuga iti mu bantu dufite muri Chogam muhamagare Jojo. Ariko twahuriye mu nama ya Chogam, ntabwo twagize amahirwe yo gukorera kuri stage imwe, twaranyurana, ariko mu nama twabaga turi kumwe. Nakoreraga Rugendo uri Nyamirambo, ngenge kiragiye turi mu nama. Naricaye gutya kaza numva Ariel, nkabona manager aramanitse, Bruce Melody, Rafiki, Knowless, nkabona ba Crema, mana JOJO Breezy, mana we natanze iki, mana we mu mutima urandi. Nimo byanyine n'aba speechless. I think usinabaje n'ikibazo nyuma, nari natinye kubaza, mvuga ndahera he, kuko nabonaga abantu bose turi kumwe. N'ikibazo abaje ndakibuka, waravuze twe dufite ababyinnyi benshi, urumva bakeneye amatike, amafaranga urumva bro. Bira bintu bituma niyo nshatse gucika intege, bitabinyereka ko ibintu dukora abantu babikunda. Nicyo kintu Sheri yakubwiye ufete ku buildinga
profile yawe even nicyo urumva njye nabyinaga nangeraga muri groupe uwo mubyinnyi yitwa mugenzi wanjye yitwa Titi abyina ku giti cye ariko akabona groupe yanjye ari ukuntu imukorana cyane ko se Jojo wakoranye ku giti cyawe tukibera babiri tukazatwikorera ariko ibintu bya groupe byarangiyemo Sheri urumva yari amaze kubimushyiramo nahuye na Debeni ata mu rugero arabwara aba international choreographer ba Pokoli ba dance card bakora ku giti cyabo yaravuga ati kora brand yawe nibwo uzajya ubona amafaranga menshi nabwo izina ryawe biza kandi kuko nakubeye ndajya kwikorana nibwo brand yanjye yise zamuka cyane ko buriyo muri groupe binacanga abantu ni nacyo kintu gifasha team yacu niyo team yacu 7 stars ibintu nge ndumva mfata ababyinnyi bafite amazina duhuriza urumva buri wese aba avuga ati nzi Benda nzi Shakira nzi urumva iyo durije hamwe bitaye ibintu binini rero urumva nibwo nase barekana bake brand yanjye ibintu bizaza muri corona nkuko babivugaga nibwo twakoze cyane kubera ko twarakoranye rega muri corona ibyo bintu twanabiganiriyeho ndumva warabamagaye manumva ni fresh ari project twakoranye kandi twizeza abakunzi bacu abantu badukurikira ko ibintu byiza ubu nibwo bigiye kuza wa mugani wa Fireman iyi ni imirabyo ntabwo zirakubye nibyo cyane nabonye kare kuko ibintu biba muri stock nyine ari ukuntu ujya TikTok wa IG oya Brenda kare Brenda kare iri mu gikoni cyakoze Brenda yubaho ariko nageze amatsiko shawo ngo kare wabonye Rafiki yabonaga turi kwa TikTok yari wumiwe simana ikiganiro cyakomeje umva nabonye urimo kumusubirishamo nkavuga ati uyu nguyu result ni ikintu gikomeye cyane komereza aho ngaho rero iyi ni podcast waka podcast ndabashimira Shakira Jojo ndagushimira cyane Shakira nizere kutanyanze kubera ko no ahubwo nagize amatsiko kumenya Brenda wasanga nabyina Shakira KK Brenda ese Brenda nta nubwo umuzi Brenda wa wundi w'umuhanzi Brenda Fassi nyine ndamuzi niwe ndimo urumva twari dufite umwanimateri na kabrage akageza avuga ati ariko ngo kuko navuga ati Brenda nuwuhe Shakira nuwuhe ngo nkunda kuba fekonda ubwo ngubwo abashaka kuvuga ngo akunda kuba konfonda urumva bumva igifaransa babyumvisha ubu banasetse so iyi ni waka podcast nishimiye kuba nari ndi kumwe n'abarumuna banjye na mushiki wanjye hano tuganiriza abantu ku bijyanye n'uburyo bakwitwara haba ku mbuga nkoranyambaga haba muri content creating nk'ibyo ngibyo mukomeze mukore subscribe turi kumwe bye